Acumba umwotsi. Muzehe agiye gupfa vuba, acumba umwotsi. Wibuke dogiteri amubwiye ko ari amezi 3. Acumba umwotsi, iyi niyo kanseri bavuga. Acumba umwotsi muzehe, gucumba umwotsi. Ibi ni iki? Ibi ni iki? Arimo aracumba umwotsi. Haze inshuti, bigenze bite? Hewe, acumbye umwotsi muzeyi. Ni iki kiri gushya? Ni iki kiri gushya? Kumba arimo arakamuka, ibinure byose bya gisaza birimo biramushiramo. Muzaraje bibogari tu do, umva mu mitsi. Bigenze bite mu mitsi? 怖いよ。 Kubitera hana kuko ngize ubwoba. Arabwira imbwa niyo iri muri hafi gukanda hano. Iki ni igiki? Numva iki ni igiki? Harimo ibuto ngo akande, dore urwara ngo rurafungura. Muzehe gukanda urwara hano rurafungura, kwireba hajyamo flash, ndanadownloadinga. Yehe, ibi ni iki? Muzehe yabaye irobo mwikora yinjiriwe, cyafungutse, ndapfuye. Ibi ni ikira kirakaraga, kiracira. Ewe, kiracira, dore ukuboko. Ewe, hapfuye zatawe. Ibi ni iki? Ni jewe n'undi muntu? Ibi ni ikinoma. Ndora kureba ku kibambasi, yaritegereje ka gasosi amaze guhuta ka tofu n'ibyobo na bya scallion. Aka gasupu niko nari maze kunywa, ahise akaruka.